Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa salamu wa ba'd. Hari mas'ala, abantu bamaze igihe batumvikanaho muri ibi bihe turiho, muri ibi bihe turimo, ariyo mas'ala ijyanye n'icyo bita gukora isala ya ijuma, muri ibi bihe bya corona, abantu kuba twayisalira mu misigiti. Ese Islamu ibivugaho iki? Ese isala dusari ijuma muri ibi bihe turimo ishobora kuba yakwakirwa bitewe n'ukuntu tuyisara Imana ishobora kuyakira. Bamwe baritabira abandi ugasanga ntago bitabira. Iyi masala yakomeje kugibwaho impaka cyane mu bayisilamu, biza kuba ngombwa ko nzafata umwanya nk'uyu nguyu kugira ngo tugire icyo tuyivugaho insha Allah. Mbere na mbere nyanibuka mu ntangiriro za COVID-19 ikimara kuza corona, hari igihe cyageze nkabona yuko nanjye kuba umuntu yakora isala y'ijuma mu mbaga muri ibi bihe turimo bitewe n'ukuntu dusari twasizemo distance bitemerwa. Ariko icy'ukuri ni uko byemerwa, ari nayo mpamvu nje gutegura rino somo kugira ngo ndimere aribagezaho insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Mbere na mbere ikintu tugomba kumenya ni uko isala y'ijuma ni itegeko mu Buyisilamu, ni itegeko ku mugabo ufite ubwenge w'umuyisilamu utari ku rugendo, utari n'imbohe. Iyo bavuze imbohe n'uri muri gereza cyangwa se ufunzwe. Ijuma ni itegeko kuri nde? Ku muntu w'umuyisilamu ufite ubwenge, mukuru, utari ku rugendo, utari n'imbohe. Kuko ijuma ntabwo ari itegeko ku bagore, bo kuri bo ni sunna. Hanyuma ikintu ngira ngo tugende turebera hamwe ni uko ese iyi sala y'ijuma umuntu ashobora kuyireka yitwaje ngo kubera ko asara ategeranye na mugenzi we, ngo nicyo gituma atari buze kujya gusari. Hadithi zaje zishishikariza abantu kwegerana mu sala zirahari turazizi. Muri zo harimo hadithi ya Anas ibn Malik radiyallahu anhu iboneka muri Bukhari na Muslim, aho intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ivuga iti sawu sufufakum. Intumwa y'Imana iyo yahagaraga imbere y'abasahaba yarababwiraga ati muringanize imirongo yanyu. Fa inna taswiyata safi min tamami sala, cyangwa se min timami sala. Kubera ko umurongo kuringanira ukamera neza ukagororoka ni muri bimwe mu byuzuza isengesho. No mu zindi hadithi zaje muri Bukhari muri harimo hadithi ivuga ati la tusawunna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu bayna wujuhikum, ati mugomba kuringaniza imirongo yanyu mukayikora neza cyangwa Allah subhanahu wa ta'ala aw la yukhalifanna Allahu bayna qulubikum, cyangwa Allah subhanahu wa ta'ala tatanye mitima yanyu. No mu zindi hadithi harimo yuko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam igihe kimwe yigeze kubwira abasahaba gutunganya imirongo barayitunganya. Fara'a rajulan badiyan sadruhu, aza kubona umuntu wari wegeye imbere, aza kubona umuntu mbese igituza cye kiri imbere kurusha abandi, bisobanuye ngo we ntabwo yari yaringaniye nabo bari bari kumwe. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam iravuga ngo la tusawunna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu bayna qulubikum, mugomba gutunganya neza imirongo yanyu mukayigorora cyangwa Allah subhanahu wa ta'ala zatatanye hagati y'imitima yanyu. Wajhu al-istidlal, abamenyi ba fiqh babona yuko mu gutunganya imirongo harimo kuba bamwe abayisilamu bagasari bari ku murongo umwe, bagasari begeranye, bagasari bari kumwe, bizana urukundo hagati y'abantu. Hanyuma izi hadithi zose zirahari. No mu zindi hadithi nubwo zo zitari ukuri zifite uburwayi, harimo hadithi ivuga ngo Allah subhanahu wa ta'ala ntajareba isafi tatunganye, Imana ntishobora kuyireba. Iyo hadith ni hadith ifite ikibazo itari ukuri kuva ku nwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku bavandimwe rero bavuga ngo bo ntibashobora gusarira ijuma ku musigiti kubera mu gihe cya corona ngo tuba twashyizemo metero. Tushobora kubabwira bati duti batuzanire hadith niyo yaba ari imwe igaragaza yuko iyo abantu basaye bategeranye ibirenge isala ipfa, nta na hamwe biri. Uwisilamu tugomba kubukuramo ubufana mu byemere mu byange. Uwisilamu tugomba kugendera kuri qala ta'ala na qala rasul. Ibintu byose intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yashishikarije abantu ntabwo bifata urwego rw'uko biba wajib ngo bibe itegeko. Hari ibigomba ku rwego rw'uko biba sunna. Ndabaha urugero rworoshye cyane. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yadushishikarije gufunga iminsi ya beza turi kumwe, nk'uko muri hadithi ya Abi Huraira radiyallahu anhu. Abu Huraira tubwira ngo inshuti yanjye magara yangiriye inama ibintu bitatu muri byo yamugiriye inama kuzajya afunga iminsi itatu ya buri kwezi. Ese kukuba mtume sallallahu alayhi wa sallam yaramushishikarije iki kintu gihita kigera ku rwego rwo kubitegeko? La, kigomba kuba ari sunna.
ni ryari ikintu gishobora kugera ku rwego rw'itegeko ni igihe ukiretse hari karina cyangwa se hari kimenyetso mu dini cyangwa hari dalili mu Buislam igaragaza yuko hari cyaha boni imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala ariko nta cyaha umuntu aboni yadafunze iminsi 3 ya buri kwezi nta ni cyaha umuntu aboni yadafunze kuwa mbere no kuwa kane hamwe nuko mutumiye sunna yakundaga kuyikora cyane yanayishishikarije abasohaba cyane hari sunna nyinshi mutumiye yashishikarije abayislam ariko zitagera ku rwego rw'uko iyo ziretse hari cyaha ubona walidhalika mu nkingi z'iswala dufite iyo bavuze inkingi z'iswala ni ibintu 14 byubaka iswala kugira ngo yitwe iswala ntago harimo abantu kwegerana na ntahantu biri inkingi 14 z'iswala iyi ni madhhibu yo bavuga ko ari 13 hari n'indi madhhibu babona yuko ari inkingi zigera ku 10 gusa izi inkingi z'iswala ni ibintu byangombwa bitagomba kubura mu swala ntago harimo ko abantu bagomba kwegerana ibirenge na abantu bategeranye ibirenge bari gusari iswala irakirwa nta numumenye numwe urava yo mu bamenye bidini dufite bamenye bakomeye barahari ba umma twebwe hano iyo bavuza bamenye abantu w'islamu abayislamu bina mu Rwanda n'igihe batamenye bamenye baribo umumenye w'idini n'uwundi ari ku rundi rwego twe tuba twigisha kuko turi abantu twiga idini tukabagezaho ibyo twiga ariko abamenye w'idini barahari banditse bitabo barananirwa amenye idini w'islamu nta mumenye urumwe uragaragaza yuko abantu bategeranye mu sala isali takiru abadan no muri wajibat mu byitegeko mu swala ntago harimo kwegerana ku mirongo na ahubwo kwegerana ku mirongo no gufatanya ibirenge mu swala biri muri sunna nusala al-fi'liya biri muri sunna z'iswala zibikorwa mu islam yarakwiye gukora igihe ari gusari byiza bikunditse kuba ari sunna ubikoze alhamdulillah utabikoze ntago bigera ku rwego rw'uko iswala itakwakirwa iri hadith ivuga ngo intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yabwiye abasahaba ngo baringanize imirongo hanyuma iza kubona umuntu utaringaniye nabandi isubira inyuma irongerera muringaniza nabandi ni mu rwego rwo kugaragaza uburemere bw'iki gikorwa cyo kuringanira igihe abantu bari gusari ariko nanone ntago biragera ku rwego rw'uko umuntu iyo atagize gute iyo ataringaniye nabandi adafatanyije ikirenge na mugenzi we ntago biragera ku rwego rw'iswala itakirwa iswala irakirwa aho ni mu buryo busanzwe none tujye mu buryo bwa darura turi mu bihe dufite umuryango wa darura mu Islam mu bumenyi bwa fiqh cyangwa se no mu bumenyi bwa usulul fiqh dufite qaida cyangwa se principe muri fiqh ivuga ngo ad-daruratu tubihu al-mahdhurat iyo mu Islam haje amabura kindi ikintu cyari kibujwe kiremerwa by'igihe runaka cyagenwe ad-daruratu tubihu al-mahdhurat no kuvuga ngo darura ibintu by'amabura kindi yo bije bituma iby'Imana yatuziririje cyangwa intumwa yayo bishobora kwemerwa kubera igihe runaka ndabaho urugero rworoshye aklul mayta kurya inyama y'ikipfishije mu Islam ni haram hurrima alaykumul mayta nkuko ayi bivuga muri suratul maida Allah subhanahu wa ta'ala aratubwira ati mwaziririjwe kurya ikipfishije mata yajuzu aklul mayta ni ryari mu Islam byemewe kurya inyama y'ikipfishije ni inda hali darura iyo mu Islam ageze mu gihe cy'amabura kindi ndatanga urugero umuntu ageze ahantu nta kintu na gito gishobora kuramira ubuzima bwe afite inzara agiye gupfa nta kintu na gito cyamuramira uretse kuba yarya ku nyama y'ikipfishije iki gihe yajibu ni itegeko mu Islam ko agomba kuryaho icyatuma ubuzima bwe butabura kugira ngo akomeze abe muzima urabona ko ikintu cyari haram kibaye halal kubera yuko ari waqta darura kubera ko ari gihe cy'amabura kindi wakadhalika shurbu al-khamr kunywa inzoga mu Islam ni kizira mata yajuzu shurbuha ni ryari byemewe ko umuntu yanywa inzoga ni igihe umuntu agiye gupfurugero nta kindi gishobora kuba cyaramira ubuzima bwe uretse inzoga kuba yasomaho icyatuma adapfa fi hadhihi al-hala muri iki gihe yajibu ni itegeko ntabwo ari sunna ni itegeko agomba gusomaho kugira ngo adapfa ntabwo inzoga muri kamera y'umuislamu yemerewe kuyinywa ariko iki gihe hariyo yonyine ishobora kuramira ubuzima bwe wadinu na jaa lihifzi nafsi ni dini ya cy'umuislamu yaje kugira ngo irinde nafsi irinde ubuzima bw'abantu iki gihe ni itegeko ko umuntu asomaho kugira ngo adapfa urundi rugero aklul khinzir aklul lahmil khinzir kurya inyama y'ingurube ingurube mu buislamu kwirya ni kizira mata yajuzu akluhu ni ryari byemewe ko umuntu yayirya ni igihe umuntu agiye gupfa nta kindi gishobora kurokora ubuzima bwe fi hadhihi alhala muri iki gihe aryaho gato gashobora kuramira ubuzima bwe walidhalika yaqulu alfuqaha abamenyi ba fiqhi baravuga bati ad-daruratu tubihu almahdhurat wad-daruratu tuqaddaru biqadriha darura
cyangwa se amabura kindi aziruri byari bibujijwe ibintu mbese bije mu buryo bw'amabura kindi nta kindi ufite wakora iki gihe cyo warubujijwe wemere kugikora ariko noneho wa barura tutukaddaru biqadriha ndetse n'ikintu cy'amabura kindi tugipima bijyanye nuko kikize gute nuko kingana walidhalika abayislam izi qawaid nsomye hangaha ndetse n'izi principe muri sharia dufite ntabwo umuntu utasomye ngo agere hejuru ashobora kubisobanukirwa niyo mpamvu hari umuyisilamu ibi niwe wabimusobanurira ukamukubita n'inyundo ku mutwe ashobora kubyumva mu mutwe ariko ibi byavuzwe n'abamenyi baturusha ubumenyi baturusha no kumvira imana twebwe uretse gupinga rimwe na rimwe dupinga n'ubumenyi wajye kureba ubumenyi bwacu ntaho bugeze kuri bari abagabo babyigishije turi kumwe niyo mpamvu hari ubyigishije bakabwira ati ah mwitubwire ibyamenyi bavuze muza n'ibyo intumwa y'imana yavuze iryo ni ijambo rigaragaza umuntu winjije umuntu wese uvuga gutyo nicyo kimenyetso cy'ambere kigaragaza ko arinjije mu buyisilamu umuntu kugira ngo asobanukirwe ubuyisilamu abwiga kubamenya ibidini barahari none si intumwa y'imana ntago wabanye nayo intumwa y'imana harabanye harababanye nayo ariyo abasahaba abona abamenya ubwabo bidini yewe ni intumwa y'imana rega ari umumenyi iyo rovuze ngo mwitubwire iby'abamenyi bavuze nayo ubwayo ubuyirukanye ubuyirukanye min da'iratil ilm intumwa y'imana ari umumenyi abanyeshuri be abasahaba barabamenye abize ku basahaba harabamenye iyo ro tuvuze ngo abamenye ibidini abo bose tuba turi kubavuga turi kumwe abayisilamu walidhalika rero ikintu gihari nuko nta hantu na hamwe mu buyisilamu hariko iyo abantu basaye bategeranye iswali ipfa iswali iratunganira nakirwa abantu bafite iyo myumvire bakosore kuko nta hadithi nimwe mufite niyo yaba ari dhaif igaragaza yuko bari abantu iswali yabitakirwa iswali irakirwa niba umaze n'aya majuma yose mu bihe bya korona udasari umenye yuko uri gukora amakosa akomeye cyane ubwabyo hadithi y'intumwa y'imana itubwira ko umuntu uzareka thalathu juma ijuma zigera kuri eshatu mutataliya zikurikiranye taba allahu ala qalbi imana izashyira kashe ku mutima we imana izapfundikira umutima we ntabwo uzagira kumvira imana no kuyitinya no kuyubaha subhanallah ese we niba kuva korona yaratangiye waranze gusari na rimwe kuva igihe imisigiti bayifunguriye uburawe nibyo urimo ko kuri kubikura he ikindi bavani mu bayisilamu Allah subhanahu wa ta'ala muri Qur'an ngiye kubereka aya zigera kuri eshanu zigaragaza yuko ubu buyisilamu bwacu ari idini isobanutse imana iratubwira iti ma faratna fil kitabi min shay nta kintu na gito twasize tutagaragaje muri Qur'an iyi aya nyuma yuko yumvishe ushobora kumbaza ngo ha tuzani rero aya ivuga yuko twemeye gusari dutatanye munyezi mu subhanahu wa ta'ala aratubwira ngo لا يكلف الله نفسا الا وسعها الله سبحانه وتعالى ntashobora gutegeka nafs icyo itabashije Allah tegeka umuntu icyo ashoboye ikiri ubushobozi bwe ushobora kumbaza ngo iyo aya sihuriye hehe nibyo turi kwiga wajhul istidlal iyi aya ihuriye nibyo turi kwiga nuko ubushobozi bw'abayisilamu muri ibi bihe bya corona no gusari batatanye nibwo ubushobozi dufite kuko ni mujya kwegerana hari igihe mushobora kuba munyuranyije n'ubuyobozi n'amategeko y'ubuyobozi bw'aho mutuye mushobora kwishyira mu kaga kandi imana iratubwira ngo wala tulqu bi aidikum ila tahluka muramenye ntimuzakoresha amaboko yanyu bibashyira mu kaga no mu makuba imana tubuje kwiteza ibibazo bwacu imana iratubwiye ngo imana ntishobora gutegeka nafs uretse kwitegeka ikishoboye imana ntiyagutegeka uretse kwigutegeka ikiri mu bushobozi bwawe mu ubushobozi bwawe nonese harimo yuko usari wegerana niba bitarimo kora cyakindi ushoboye n'ikimana gutegeka iyindi aya ya gatatu abayisilamu Allah aratubwira ngo la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha Allah subhanahu wa ta'ala ntashobora gutegeka nafs uretse mu byo yayihaye mu byo Imana yagushoboje n'ibyo gutegekamo mu yindi aya Allah subhanahu wa ta'ala aratubwira ngo wama ja'ala alaykum fid din min haraj mukuri Allah subhanahu wa ta'ala ntiyigeze ashyira muri iyi dini amananiza idini yacu iroroshye amananiza ni ayahe niba turi mu bihe bya korona aho utuye bakaba batabemerera kwegerana muri gusari amananiza mwe n'ugushaka kwigora no kwegerana sasa hadihi amafuhumu al-mukhalafa ikinyuranyo cy'ikivuzwe ni ikihe ni ukujya kwigora kandi ubuyisilamu bwarakorohereje tega amatwi wumve ni iyi aya Allah aravuga ngo yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra mukuri Allah subhanahu wa ta'ala arabashakira ibyoroshye ntabashakira ibikomeye izo zose ni aya ziri muri Qur'an zikwereka yuko umunyezi ngo subhanahu wa ta'ala ntatugora ahubwo Allah subhanahu wa ta'ala yadushyiriyeho ibyo dushoboye iyindi aya Allah aratubwira ngo fattaqullaha mastata'tum mutinye Allah bijyanye n'ubushobozi bwanyu
gutinya Allah mu bijyanye no kwegerana ku safa turi gusari ubushobozi bwacu dufite nubuhe nibwo dutinyamo Allah tujye muri hadithi zinuma iman hadithi ya mtume sallallahu alayhi wasallam aratubwira muri hadithi ya abi hurayra atubwira ati ma nahaitukum anhu fajtanibuhu ibyo nababujije mubireke nuko bango ibintu byose mtume yatubujije byose mubireke mubireke aha tukaza tukabaza gusara abantu bategeranyije ibirenge biri mu byo mutume yatubujije nambi yarabitubujije ese kubuza kose kwaje mu buyisilamu ni kubuza kwa haram cyangwa hari n'ukwa makuru ibiro bikeneye ko abantu biga bakamenya fiqh na usuli yayo intumwa y'Imana ishobora kubuza ikintu ariko ntikibe haram kigasigara ari makuru kikaba ari kitashimishije ariko ugikoza atitwa ngo hari cyahabonye imbere y'Imana wa min amthilati dhalik urugero rw'ibyo ngibyo twatanga muri byo harimo Intumwa y'Imana yashishikarije abasahaba ko bagomba kwegera no kwirinda gusigama imyanya. Intumwa y'Imana yabye ati ntimukasigeme imyanya hagati y'ibirenge. Ariko ibi byaje mu rwego rwo kubakangurira no kubakundisha kira kintu nuko kubuza abamenyi b'idini batubwira yuko nuko kubuza kwa makuru ho ni karaha ntago bishibishije ariko ntibiragera ku rwego rwa tahrim rw'uko bikozabo ni cyaha. Bityo rero ntago byinjira muri iriya hadith. Intumwa y'Imana iti mana hayitukum anhu fajtanibuhu ibyo nababujije mubireke wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum nibyo nabategetse mujye mukora muri ibyo mushoboye